twana nurundi rubyiruko rwumvireho urumva uru rubyiruko nubwo wabyaye ariko wabyaye utageje imyaka yo kubyara siko bimeze none n'umwana wabyaye nuri kumwe twaraho neza nigiye numvise ngo wagiye no kwitera icyuma yaragiye kwiyahura ngo wari ugiye kwiyahura ngemva hano kure pe nubwo bwambe ngo witwa ngo mama baba papi icyo ngiye ni mama w'abantu ntabwo ni mama w'inka hano ubwo ni mama w'ingurube nano ubwo ni mama w'inkwavu ngiye ni mama w'abantu iki niyo mpamvu nje kukureba ngani mumbwira hari akantu aragusengera atari babandi bagusengera bagukubita iki yakuze kwica we none ugiye no kwitera icyuma wakindwe yaragiye kwiranga abyita ikosa ikosa rikomeye cyane ndetse umwana yatangiye kwiga ashaka ntabwo aratangira ndetse umuri kumwe cyangwa wamutaye imihanda oya ngo mperuka ngiye kwiyahura nahise mbireka ubu bavuga haleluya haleluya uretse njyewe nyigisha niwe naje kwigisha niwe naje kwigisha kakavuyo kawe none si ibyo agiye kukubwira niki wasaba uno mubyeyi yampaye byabaye uriya mugabo umva nyine hari umuntu arambwira ngo nimufashe kano gatelefone urumva cyane n'igicucu ntabwo kiza bibaza abantu baba zirajya inyuma aho ngaho ko inyuma zirukanwa umunani iyo nitegereje neza nkareba amazina innocent iyo nitegereje neza nkareba amazina innocent ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana I love you so much come to me je t'aime trop nalinga mingwana manzi na innocent nukuri ndabashimiye mwahisemo neza nukuri murabibanye manzi na innocent songa mbere turabashyigikiye oye sireka nongera ngo ikaze aho dukurikiranye kuri manzi na innocent vimu uri kumwe na nyashya y'u rwanda urwanya abaganga akazamura ibyishimo by'abanyarwanda bagasika muto nabwo saa mataraga cyangwa cy'agasambi ubundi wicara kuri manzi na senti virebere byinshi byiza tuba twagutuma umwaka dutangiranye imbaraga nyinshi kandi dufitemo akazi kenshi tugomba gukora mu gihe gito no gusaba gukora subscribe n'imitari wayikora ndetse nawe wayikoze ndakwinjira gusaba cyane kujya usharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigere ku bantu batuye isi yose amerika aziya uburayi afurika ndetse na wositiriya hose mu bicu uyu mwaka iki umwaka wawita iki uburyohe wakina umwaka w'uburyohe dufite umwaka w'uburyohe tuba kugira ngo dutore perezida wacu urumva dufitemo uburyohe bwo kugira ngo twiteze imbere dufitemo uburyohe bwo kugira ngo udafite umugore amubone dufitemo udafite umwana uri ku ishuri ajya kwiga dufitemo kugira ngo utiyogosheje bamwogoshe ibyo ngibyo rwose cyane cyane bahere kuri noza uretse ko uri kutubuza kuvuga mukobwa komeje ya ngeso mbi yawe kubera ngeso mbi yawe sha nese kuri kurondogora kandi mfite izindi gahunda nese kurondogora si uburenganzira bwanjye ubundi bitabye sha madamaze none se ukomeje kuba umusazi ukomeje kuba muzima ashaka kujya he mbabarira avuga icyo wamamagariye ni igihe ikintu niwe waguhamagaye njye nashatse kubahuza dore waguhamagaye ngo uriya mugabo uriya munyamakuru ntiyaguhamagaye mfite kugenda nk'abantu umwe maze iminsi nkorana n'uyu mukobwa ariko nabonye akeneye icyo bita inama z'abantu bakuru ba kibyeyi inama z'ababyeyi bagomba kumukanseringa bakamuganiriza ibintu bikagenda neza uyu munsi rero navuze ati reka mfate umubyeyi wacu mama w'aba pampe umubyeyi ukwiye byinshi byiza kuko nawe ni mwiza nawe numva nanjye mbabyiyumvamo ariko noneho mbabyiyumvamo umva se mukobwa witwa nde harya nawe yaryibagiwe noneho usigaye witwa nde muri iki gihe uyu mubyeyi ndashaka kumuganira afite byinshi byo kukubwira n'umuntu mukuru namuganirije ibibazo byawe byose uyu usaje kubinyemurira ntabwo aje kubikemura mubi mubwire niba ndi umuntu mukuru mbagire tuganire nk'abantu bakuru wowe uri umwana n'urundi rubyiruko rwumvireho urumva
urubyiruko nubwo wabyaye ariko wabyaye utageje imyaka yo kubyara siko bimeze none n'umwana wabyaye nuri kumwitwaraho neza nigiye numvise ngo wagiye no kwitera icyuma yaragiye kwiyahura ngo wari ugiye kwiyahura ngiye mva hano kure pe ari wende gushaka wende nuko abantu babona ko social media agiye mba mu cyaro biterwa n'imibereho hari igihe ahantu hose matembera mbese ubwo wowe warebye narebye niwe naje kureba sha oye ntagare ndi kubaza Sharoni cisha make wowe warebye ubona ko ari umubyeyi wakuye kungira inama Sharoni cisha make none se nyoko ngo waramunani sibyo n'umugabo wagutenda nawe uramunanira ninde yakubwa ko umugabo namunaniye mbese ufite umugabo ufite umugabo ahubwo umugabo niwe yananinge nago namunani ako numvise ngo ufite umugabo umuntu agutenda ngo ni umujeni ngo atwara nabo n'ikinyabiziga sizi ubwoko bwacyo urumva ese none wese umugore mu nzani ngo wowe unyuta umugore ngende mama ngende mama ntago ndi umugore urumva mwarubyiruko mwebwe nibwo ni kuganiriza uyu mumama mu nzani ngo atwara igihe kimbwira ikinyabiziga Sharoni nyumva rise sibyo yega mwabanye yega nubundi nubwo uri umusazi utera n'ibironda wariruka seta b'umukire ibyo ninjye kukubwira uramuzi se ndamuzi nyine amakuru yose turi kandi yaragize yitangaza amakuru yose turi afite Sharoni ngase yabonye mbere warasaze abona uri mu kabari ujya kwiyahura urumva ngubana ngo n'abavandimwe nabwo ngo wanga kuguma mu rugo navuga ati kuriya mugore namukunze nkamaze kuba umukire kuki ari kugenda imihanda yasaze biterwa n'iki ikintu nshaka kukubwira wa mukobwa Sharoni nshaka kukubwira ngo wumve utuje sibyo ucishe make ucishe make erega aho yaciye ntabwo haca urwango sibyo aho yaciye ntabwo haca urwango ibyo bintu urabizi ariko noneho namwe muri kose ntabwo turi gusetsa nubwo turi kugucanga turi kuguha ibyishimo n'umunezero nonese Sharoni njyewe uranze mu buzima busanzwe ni ubwa mbere nkubonye pe natakubeshye wenda mbona muri mu masosho media wenda mbona amafoto hari ubwo mbona ifoto ukagira ngo ndi robo njye ninjye ndi muzima ntabwo ndi robo ifoto ntabwo nari nayibona ni ubwo bwa mbere ngo witwa ngo mama w'abapapa njye ni mama w'abantu ntabwo ndi mama w'inka hari ubwo ndi mama w'ingurube nta nubwo ndi mama w'inkwavu njye ni mama w'abantu iki niyo mpamvu nje kukureba ngani mumbwira hari akantu numvishe ikintu nkubwira bijya kuri wijya kwinjira mu bintu bibiri oya mumbabarire mukansubire ukeneye inama ukeneye kugirwa inama inama urayemera cyangwa ntabwo yemera oya inama ndaje noneho nanjye nabera rero bakuganiriza munsobanuye ibindi byose ngiyewe gucyo ubona ngiye gucyo ubona my friend ndacukumbura nari munsi y'ibuye bari kuvuga umugabo agatangira guseka dore ko afite n'akanya keza bari kuvuga umugabo kubera ko ngo umukuru we yaramwirukanye urumva kubera iki imyitwarire mibi umwana akajya amweka umuntu yahetse umwana cyangwa niho noneho ngo yari umuhungu noneho akajya asimbiza gutya yamuhetse amacuri ariko umwana wanjye yari umuhungu ko numva bamukobwa byagenze bite mu bucuruzi urumva yari yasinze yakoze gutya mu kanwa agomba gukora ku gitsina cy'umwana w'umukobwa ngo ikari umukobwa none mani yabaye yari umuhungu ndumva abaye umukobwa aba aratebye ibyo bintu simbi gushakaho nzavuga umwana wawe ni umuhungu utazikanga yaba umukobwa urumva ari ikintu nje kugiraho inama kandi ntuzabyare wanyishuri ebyiri ntabwo ariko nabyariye iwacu wabyariye kuriya mugabo none se warwa muri asezerano ariko ntabwo nigeze mbyarira iwacu rega twarabaye wabyariye kuriya mwarabaye nyine ariko uramunanira ntabwo namunaniye ariko niyo utabyariye wanyereka hari abakobwa babyariye iwabo wagize amahirwe uriya arakujyanura namunanira njye mbese n'abakobwa babyariye iwabo ntibazongere ntabwo nabyariye iwacu pe niyo wajyayo utwite nta kibazo yaragukunze cyane niko bimeze inama ushaka rero nshaka kugira ngewe mama wanyu guma hamwe ushaka uriya mugabo musaba imbabazi uwe mugabo uvuga nyine uriya wataye reka tuvuge ngo uwo wagutanye umwana ahubwo hari n'akandi kantu nshaka kuvuga abantu bose abantu rwose abantu biyahuye
umva mbasaba yo kuzaguma bakiyahura naho bagize sibyo biyoye bagapfa basaba kuzaguma bakiyahura naho bagize ureba nk'ubu bwiza uhagaze ubu wari ugiye kwiyahura kubera iki cyo ni ibibazo ariko nyine nawe uranguriye kwagize amahirwe tubona ibisazi birakize sibyo aho ni amahirwe twagize wasaze abantu bose bakakugendaho ngo usengure mukobwa ngo ukiye gikobwa cyiza ngo gifite amaguru meza n'igisore ngo none ngo n'igisazi urya ibyatsi urisha nk'inka cyangwa inguru none ugize amahirwe ugiye no kwiyahura mu izina rya Yesu reka dusengeye abadayimoni bagutera sibyo ariko manzi nari na saa turabaza manzi na saa turabaza abantu ntabwo mbazi reka nzaba kugezaho basengera umuntu amadayimoni afite akakuvamo urumva wabanjyanye wose bona barako imva ino sata aragusengera yabaye pasiteri aragusengera atari babandi bagusengera bagukubita iki ahubwo ati agarare nkubwiza ukuri ngusengere nture uzature abonye umwanya akagusengera rwose ahubwo ati se uvuga ikibazo ufite wewe n'ikibazo cya turakize wewe nashaka kuzakugeza kwa manzi na inosante bakagusengera ubwo burwayi kwica we none ugiye no kwitera icyuma wakindwe yaragiye kwirana abyita ikosa ni ikosa rikomeye cyane nese umwana yatangiye kwiga sha ntabwo aratangira nese umuri kumwe cyangwa wamutaye imihanda oya ngo mperuka ngiye kwiyahura nahise mbireka ubu turi kumwe muri kumwe n'umwana niba wambaye akamini ko mpano zigiye ku niyo mpamvu uriya mugabo agushaka kubura reka turi i Kigali ntabwo muri i Kigali se nabona agatwica ahantu hari ibiti sinanze ko ari i Kigali ngewe uriya muri mu mujyi i Kigali iyo i Kigali uhageze uhita wibagirwa za rumbi cya Kigali we Kigali waragowe Kigali wararushye nyabwogo wararushye nyabara ngo wararushye umuntu akaza akajya kwiba ngo ari i Kigali umuntu akaza akatwara ikinyenda akagitanya yarongo ngo ari i Kigali umuntu akaza akitera icyuma ngo ari i Kigali ubona i Kigali mwayibabariye koko nayo ikaruhuka Kigali ni nziza ariko mwamuyitura ibibazo Kigali ndakubabariye ni ukuri Kigali muzayisemba bayita Kigali Rwanda shu Kigali zasa si ibibazo byose hari ukuntu noneho umukoboyi akijya gutya yirarira nko mu byatsi nta n'umudugudu umuzi nta n'umutekano umuzi nta muganda ajyamo ntazi n'aho abantu batorera ntazi n'umuyobozi none akagira gutya akifunga akambara ikote ariko numa ryambara nk'uko undi pasitori aricugusa gutya avuga ati haleluya Imana yarakoze cyane kubera muri imbere yanjye ariko pasitori agize gutya ngira amagambo menshi murabizi mu ngiye mumbabare umva se umva nyine hari umupasitori agize gutya urumva nyine bavuga Haleluya, haleluya. Uretse njyewe nyigisha niwe naje kwigisha. Oya, niwe naje kwigisha. Kakavuyo kawe. None si byo agiye kukubwira urabizi. Sibudasubira kwiyahura. Oya, ntabwo njya kwiyahura. Yaravuze ati, tumfite akanya. Haleluya, ubu ngubu tugiye guturisha. Iri shimwe ni ryawe. Mana y'icyubahiro tugiye gutura bari batangiye guturisha nyine noneho pasiteri yari afite kamera natabizi ariko ngo baratuye ndagaswe ngo baratuye ndagaswe ijwi ryahise rikwira rose harimo n'abantu bifite kamera ngo baratuye ndagaswe abantu bahise babyumva bahita bigumura pasiteri aravuga ndagaswe koko bose bahise basohoka nko kwa kundi iyo kipe yatsinzwe isohoka rero ndetse sinari yatsinzwe irisohokera none wa mukobwa ikintu nari ngamije kukubwira ntuze baratuye ndagaswe urumva uzajya kwa manzi neno sata gusengere ntabwo ajya aturisha icyo kintu ahereho umva nyine ikintu nagusaba ni igiki uyu mumama umusabire nomero ze noneho azanjyana aho ngaho kwa yunosate ugire amagambo nk'angahe ubwire uyu mukobwa
ibibazo byiwe yashatse kwiyahura ngo nuko ngo umwana ngo mugabo yamutanye umwana ese ubona koko umuntu wese umugabo yatana umwana ariko ayikije kwiyahura uzi ukuntu baba badutanye tubana mu cyaro tunakenye ukajya kubagarira ibishyimbo baguhemba turuwasa urumva njyewe nagiye kubagara ibishyimbo mu cyaro ukabagara nk'ururima ruvayo rukajya hirya n'utwana turi inyuma tunyigira baguhemba ibiceri 300 urumva kandi abana bawe ukabarera ibiceri 300 wabagariye umuntu urumva n'utwana uduhetse ukavuga uti wamankabura n'akare wenda kataranamira nka 5 bakaguhemba ibiceri 300 none muri Kigali mwarisize mwambaye amasaha mufite amaguru meza mufite inkweto zimeshe ngo muriyahura ngo muratane abagabo simba ikeneye ko twebwe twashonje turakubitwa nomero zanjye reka nzikubwira uzampamagara ngo ugire inama n'ubundi bazayikugura n'ubu muzima kandi nibyo ndi kukubwira nanjye nagufasha kuko nangira umutima w'abantu tugende ungurire agafone ngo nangira umutima w'umuntu ngira umutima w'urukundo nta nubwo izina nitwangena ry'isi wenda nanjye mbafite ubushobozi buke ariko bufite ubumuntu urumva ni ukuri ntabwo nabura n'agatushe umva niyo nareba n'umuntu warangaye nanakaguha namusigira simukadiye buryo kujya namusigira simukadi ukakamwiba nanakafata ariko buryo ni ukuri ese buriya kuba mbona yego ni iki wasaba uno mubyeyi byabaye uriya mugabo umva nyine hari umuntu ngo ugiye kunyara ni mwene wacu umuryango arambwira ngo nimufashe kano gatelefone urumva cyane n'igicucu ntabwo kiza ibibazo abantu baba bafite ahubwo se agatelefone washakaga telefone y'ubujura none se telefone ushaka hari ikibazo ufite ahubwo nyine azabyiganze ko nkuremo simukadi urumva azabyiganirize kanyimushyire mu mufuka kugira ngo nayimba nzambwira ko yataka ariko simukadi nzayimuha yakize uretse muhe telefone si yashakaga muyimuhereze nta kibazo uriya ni mwene wacu umuryango imiryango y'ubusiga ariko nani idakundana urumva ibyo n'ibindi bagiye nkeneye kowe kuba muzima urumva telefone washakaga kumba n'urugushidikanya ariko nyoko nuko mbonye muyibye nese nanjye nzamutse bagahita baniga none si telefone ko idafite nuza nta mikoro ifite nta nuza nta kamera iriho ngo barayikamera bayibone fata telefone wamaheruka cyame nomero zanjye cyame nomero nasumukadi mfite ntacyo zirajya inyuma aho ngaho inyuma serukarongo 8 9 kabiri uri kwandika ibyo nari kukubwira yego 6 5 2 7 9 ntangira ibyago hakaba harimo indi simukadi ndabigenza gute namuhamagara byihorera uzahamagara wawe ukizemo simukadi urayifite bayinyabanye na telefone sigura sekisi turagira ngo umuntu anafite sekisi cyangwa aguye kuri fone yanjye niyaguha kuri fone si byo turagira tugane ku musozo ngo ugire inama ubu mugore cyangwa se wamusaba ku giti cyawe yego telefone ya mbere yayibonye ngewe ikintu nagusaba wakoze cyane kumuza nawe ibyo yakubwiye se basi wabyumvishe nabyumvishe yego nabyumvishe ariko nyine hari akantu numvishe ngo k'umugabo wawe itonde ibyo ngibyo wibyinjiramo none aka ari kumushaka ari kuvuga umugabo akavuga umugabo ijambo rimwe ku bakunzi bawe no ku mukobwa ijambo rimwe ku bakunzi none ngika ijambo rimwe ngendi gato afite impanga navukaye nayo ntabwo nemere kuvuga ijambo nta nubwo nemere kurya n'ikiko kimwe n'igiharwe ijambo mbwira abapape banjye n'abakunzi banjye uyu mukobwa atuye hano kwa Manzi na Innocente inama ndi kumugira namubwiye azaze bamusengere ubwo rya afite abuvemo agize amahirwe arambonye ariko ngo zikosa ry'uko umuntu ambikira telefone nkayimuha nzemera nyirihe ariko mbere kumwe n'umuntu ayishimye
shimiye abantu cyane ko no mwaka kuva utangira cyangwa uri gusoza nibwo nongiye guhura n'uyu mukobwa cyangwa no kwamaze no sante ngira nti dukomeze turye ubuzima dukomeze dutere imbere dukomeze dukanda kanye turebe abeza nababi barahaba mwisi kuri ndabakunda cyane ndabashimiye cyane abakobwa bateye abagabo bagore bateye abagabo nabwo bateye musubire mu rugo 2024 mureke twiteze imbere wa kintu kandi maze iminsi nkubwira ngo nzakubwibutso uwiteka imana zakwibukiraho igihe uzaba ugeze mu makuba ndetse no mu ngorane uwiteka imana ikomeze kubaho.